karibu ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza aho muri hose mu bice bitandukanye, yaba mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, ku migabane itandukanye turabasuhuje. Rero njyewe ugiye kubagezaho ikiganiro nitwa Josiane Iradukunda, akaba nabategurira umunsi ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo inyama zivanze n'umuceri wifashishije ibirungo byoroheje. Abantu bafite uko babyita bitandukanye, ariko njyewe ngiye kubereka uko mbitegura mu buryo bworoheje wifashishije ibirungo: sereri, igitunguru cya onyo, poivro, noneho n'umuceri. Rero muri kubibona aha ngaha uko turi buze kugenda tubikurikiranya, muri aho mubireba muze kubana natwe, urebe video irangize, kandi nikuryohera ujye uyisharinga. Niba utarakanda na subscribe uyikande. Ego, tugiye gutangira. Reka dutangire mbereka uko mbitegura. Kadushyiramo amavuta mu isafuriya, turashyiramo amavuta asa nkaho ari menshi kuko inyama zacu ari mbisi zidatogosheje. Urabona ko zitetse ku muriro muke w'inyama kugira ngo zitaza guhita zitangira gufata hasi kubera ko zari mbisi, ariko wazitogosheje uzifatiraho umunyu ukomerezaho uraryoroshye. Zitetse ku muriro muke mu kanya ngiye guhita nshyiraho umuriro mwinshi zifata irangi. Urabona ko zatangiye gufata irangi, tugiye gushyiramo umunyu duhita dushyiramo n'ibirungo. Hari abantu bajya bateka inyama zigafata mu isafuriya cyangwa se bashyira ntibizifata irangi gutya nyine, ni uko muba mwashyizemo ibirungo. Ubundi urabanza ukareka zigafata irangi ukabona gushyiramo. Nubwo uko muri kubibona hano turashyiramo na sereri. Tumaze gushyiramo poivro, igitunguru, sereri, turaba dupfundikiyeho gakeya kugira ngo bishyireho gakeya, tubone gushyiramo inyanya. Tugiye guhita dushyiramo n'inyanya zacu twazihase. Ni ifunguro rwose riba riryoshye sana, uzaritegure iwawe rizaba riryoshye sana. Tugiye gushyiramo sosi tomate imwe, irabihagije kubera ko twashyizemo n'inyanya nyinshi, ariko biterwa n'ingano y'umuceri uri buze guteka. Ariko njye ntabwo, nk'uko mwabibonye, ntabwo ari umuceri mwinshi, ni inusu kimwe cya kabiri cy'ikiro. Ubwo rero sosi tomate imwe irabihagije. Urabona ko bisa neza cyane. Tugiye gushyiramo amazi. Rero ndapima inshuro eshatu za kiriya gikombe kirimo umuceri, inshuro eshatu z'amazi aba arizo nshyiramo hano, amare kubira neza mbone kirimo umuceri. Gushyiramo inshuro eshatu za kino gikombe kuko umuceri ndi bushyiremo uraba ari inshuro eshatu z'iki gikombe. Nshyizemo amazi akonje, niyo mpamvu ndaza gutegereza akabanza kubira kuko nkoresheje amazi akonje. Ufite ubushye wahita ushyiramo umuceri wawe. Urabona ko bimaze kubira, noneho tugiye gushyiramo wa muceri wacu.
murabona ko uri kumuka ugiye kumuka neza umuceri wacu n'inyama duhite tubyarura tubereke biri ku isahani. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cyo kungurana ibitekerezo buryo cyo ushobora gutekamo inyama zivanze n'umuceri ushobora kuba uri kwihuta uvuga ati ntabwo ndi bubiteke gutya gutya nyahubwo reka mpite mbikorera rimwe vuba vuba. Urabona ko biroroshye kandi ibiryo biraryoshye cyane cyane cyane. Ubwo rero nawe aho uri wabitegura ukareba ukuntu biba biryoshye kandi binasa neza. Urabona ni amafunguro ushobora kwakiriza umuntu uwo ari we wese akabona ko ari ifunguro ryiza kandi riteguye neza riteguranye ubuhanga kandi nta bigoye birimo. Mwabonye ko twakoresheje ibirungo by'iwacu biboneka aho waba uri hose urabibona. Rero mukomeze kuryoherwa nanjye na Josiane Iradukunda nsuhuza abakunzi bacu bari hirya no hino nsuhuza abana bato badukurikirana nsuhuza buri umwe wese udukurikirana wowe wakanze subscribe wubahwe kabisa turagushimiye cyane kandi dusuhuza n'abandi bose basharinga video zacu badukunda badukurikirana turabashimiye. Rero Imana ikomeze kubarinda ikomeze kubafasha. Ikiganiro ni buri munsi mujye muza murebe ibiganiro byacu ko bimeze ni ibiganiro byiza cyane. Imana ibarinde mwese aho muri turabakunda cyane bye.